ngeze banyine ubwo ndagiye hano barambwira ati utuye ndaza ndi kubaririza nyine ndahagera reka nshaka ibi no kuri nishimiye kubonye mbese ko byoroshye nshaka ibi byoroshye musigaye mwe ikintu numvije nibyo ibiki ngo gapapa uyu mugabo w'abandi gapapa reka reka ibyo ni amagambo y'abantu ntabwo nabikora sanye nubwo nari nciye hano kugenda numva ndavuga ngo reka nze musure mpariye ndebe koko ko ari byo ubundi abanyeshuri biteke cya ntacyo ahubwo siko utambajije umugabo wa nyine mubwira ko bwite urubyakiriye umugabo mubwira ko twite yabyakiriye cya ntabwo ushaka kubyo nyine umugabo wa nyimara kumubwira ngo mwite kubera ko utinda gufata telefone umva hashize amezi atanu nguhaye ibintu ntabwo uri kumpa amafaranga yanjye oya icyo nkeneye ni amafaranga yanjye ukayashyira kuri konti bitihise ejo mujyane muri rimwe we nta mikino mfite nkeneye amafaranga yanjye kuri konti njyewe iyo nagiye dubayi turajyana oya nutinda kwishyura amafaranga yanjye kuri konti ndakujyana muri rimwe kiri ntabwo iki ko mbona kuvugana ese ko utishimye ubundi wowe oya ni abantu baba bantesha umutwe utishimye mbese nakwishima amereye ukuntu wambaye neza sha waberewe kubera ukaba utishimye ibyo mboneye kwa muganga kwa muganga nanjye ubwanjye kubivuga byananiye kirebe tugeze kwa muganga se banze nirebere wawu uratwite sha kiri uratwite cyangwa ngo twatarame sha uri umwana mwiza sha mbese gukunda ngiye kumpa akantu reka sha reka reka twishime mpfa ngiye ngo warira iduka ryo mu nzu ryose reka ngo washatse umukire wigire ikibazo urakoze cyane nkuya ahubwo reka nkwereke reka tugende n'ubundi ngiye kuruhuka nibyo nyine nuko byagenze pe nyine nawe urabyumva yarishimye bimwe bitabaho bite shiri nari gukunda mukuru se cyane meza ni kariyo wica sati nzi ngo nzana agatesi sa amakuru se shaka cya makuru nyine ibyaho nyine by'ikigo gusa muri ino minsi ntabwo meze neza sha ndabona nyine nanjye ntazi amakuru imeze bite ko mbona ntazira sha tata ni ibibazo gute ngubu ndaryama sinzira ndabitekereza ngo mva neza nanakiyahura kwiyahura kwiyahuzwa ni iki
cyane birebire sinzi uko nabikubwira ngo ubashe no kunyumva kuko muri ngiye nanjye sindabasha kubyakira oya biri mbwira susko ni inshuti yawe mbwira rwose nakugira n'inama ari n'ikibazo mbwira nta kibazo suzi tuzi wa muhungu twakundanaga witwa Nesta yego ndamuzi mwakundanaga ya muhungu yarambabaje ntakubabaje byagenze bite umva yarampamagaye ejo bundi arambwira ngo arashaka kutubonana nyine ngira ngo ni kwa kundi duhura nyine nk'abantu bakundana nyimutunguka mu maso zinyankore yahanyakirije iki arambita gukenda n'ukunura mu kiraro ntibishoboka niwe uri kumbwira cyangwa n'undi muntu urimo urambwira akubwira kumva ya filime ndi kukubarira byarabaye arankubita nicara aho ngaho ndarirara n'ahantu aragenda ubu kugeza izi saha ndaryama nkategereza ngo Sinesta byagenze gute ese umuntu waniranyije nawe n'indi kunzi ko yankundaga nyine nkabitekerezaho nkumva kubyakira nyine kubikurura bikanga iya no mbwira ni iki cyabiteye ibyo byose ni ifoto ako nanone mujya nkatekereza nkumva ifoto ntabwo ari ikintu cyatandukanya abantu ifoto barayimwereka gutyo gusa ahita ahinduka se sinzi n'uwayimweretse ahubwo kugeza na n'ubu simba numva umuntu wayimweretse kandi hashize iminsi ahita ashaka umugore ngo uba afite umugore afite akagore kari aho ngaho afite umugore nimba ari umugore nimba ari iki rwose no guhura ejo bundi nari nkakubise ntabwo nakahereje oya nta mpamvu ubu mbona ndaseka na gahinda mba numva ndaryama sinzira bikanga nabitekerezaho nkibaza icyo nakora ahubwo si n'inshuti yanjye wangiriye nawe oya bereka mubwire ariko ntukihebe bigeze aho ngaho mva kwiheba narihebye kuko kugeza ubu yanashatse umugore kuba yashatse umugore bivuze ko wakwiheba bigeze aho se uracyamukunda kandi nawe nzi ko yagukundaga pe bitewe n'ukuntu mbazi ndakeka ko utacika intege gutyo wamwisubiza si dufite ejo bundi sa kanive akarori tugiye gukora twapanze se tukamutumira ubundi tukamukosora ako nanone se kumutumira se yazara yaza turapanga nk'inshuti tugende tumutumire nk'abantu twiganye nyine bimwe by'abanyeshuri none ubundi twihurire wikwemera akagucika umva siko uvuze ibintu byiza ahubwo karanatwite yanda nzayihubuzamo twanayishinguzamo nta mikino abagabo barabuze barahenze Ese bite ko mwatuzindukira? Ni byiza. Uragenzwa n'iki? Nari ngiye gushaka boss. Boss ntaho hari. Ntaho hari? Ese ko yambeshye ngo tuze guhura hano saa tatu. Zikaba zigeze. Aba ndengeze iminota 15. Ubu se ubwo ntabwo yambeshye koko? Ibyo simbizi, ahubwo se tukwakire. Oya. Ntabwo mbishaka kuko ndi kwihuta kandi natinze gusa arampemukiye reka nigendere Angel Karame Bite Ngiza Amakuru makuru ndabona umeze neza amva uyu ni umushuti wanjye yitwa Miss Tete twariganye ku kigo kimwe yatwigaga ariko inyuma nyine kuri promosiyo y'inyuma yacu amakuru se uramwibuka sumuzi ngenda kuzi ndakwibuka cyane ntabwo yakwiyoberwa umva se twari tuje kugutumira rero dufite padisha dufite ikirori nyine cy'abana twiganye ku ishuri promosiyo yacu n'abatwize inyuma ariko nyine bamwe bari sharp ukuntu nyine ntabwo ntabwo wareka kuza n'ukuntu twaryanye amashonda bizi neza nawe urabyumva none se umugabo warahari
Shani singongo nushaka ntuzamubwira atazakubuza. Eh. Ntago yambuze. Cyangwa twizere kuzaza rero, sibyo? Twari tuje kugutumira nyine twacagaho tugenda. Sibyo? Nta kibazo. Nzakoreza message. Cyamura kuzi cyane nuko. Kandi ntuzabure nuko. Umva zaza kabisa. Sawa. Bye. Ya murakoze ndabashimiye kandi mbaye ikaze mu rugo rwanjye nitwa Belinda uyu nguyu yitwa musaza wanjye yitwa Bernard uyitwa Kawa ni mushuti wanjye yari yateguye ikirori nyine cyo guhuza abashuti be biganye ansaba ko byabera aha ngaha ubwo izo mpamvu namuha umwanya akabakira nk'umuntu wabatumiye akanababwira murakoze nitwa Kawa nishimiye kuba mwaje kwe twateguye ko rero twazanye gukora umunsi mukuru w'ibikoro ine biba byiza ko twaza kwa mushuti wacu niba ngo abangabo bose nitwariga none uyu nguyu wenguye ni sheri wanjye nawe mbayemuvuze bene n'abandi nabo nyine mugende mwivuga kandi buri wese yisange hano n'iwacu murakoze shaje kanivuge mpagaze kabisa mwabize na skuru yatwikaga akaze nishimiye kuba ndanga ariko noneho nazanye n'umukobwa wanyu Angel nge ni Sami mwese muranjye reka mvuge noneho mpagaze murabizi ko ari umuhungu wanyu Sami na skuru yaratwikaga n'ibyo byose nge nishimiye kuba hano long time kabisa noneho nazanye n'umukobwa wanyu Angel muri kumubona sha Angel bye hi hi Hello. Ya, enjoy kabisa turi kumwe basi. Murakoze. Nge ndakeka mwese tuziranye. Na Angel yaramenye tuza kugutumira. Sibyo? Kandi turagushimiye ko wageze hano. Ikindi njyewe izina ryanjye ni Miss Teta. Wenda ndakeka shingawe ndero gatanzi. Yitwa Miss Teta kandi twabishimiye hano ni iwabo w'inshuti yanjye ni karibu utabizi ufite izina ryiza Teta nanjye nitwa Burani nishimiye kubana namwe kabisa ni byiza kino nk'iki ngiki mukagitegura mukaganira mukongera mugahura ndabyishimiye murakoze nishimiye ariko ubumwe urabimenyere ko zifungo tunga makuzo ni ah tunga makuzo ni seri we tuli kugaku guys apo najiwa bane sa makuri ya makuri ya mbese shamba naba na beza leko nta giti makiri sana you know that's it so please wow ni heza afisa nishimiye kwagira murakoze none se umwana wawe mwize te kambona afite amafuzi amakuru makera none se kubona afite amasoni kubona wana wakiti pali ariko urabizi ko yindi umwana bagomba kugira isoni kandi hari wagiye mu bashuti bawe isoni zirisha uburozi gari yego da nyine na firigo nyine tuwa tuvugishe nyine isanzure Kazi yishimiye kubana nawe
Thank you.